Hey guys, my people, my brother. Ndagusuje kandi mwifurije kugubwa neza. Ewesemo gukurikira makuru kuri YouTube channel East TV. Iby'agaciro kandi komeza dukurikirane. I promise ko nazahima kubagezaho amakuru azabagezweho mu Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange. Rezamire kamakuru yacu tutatangire mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu amazina ye yitwa Kayihura Pius, yamamaye mu muziki w'u Rwanda nka Bruce Melodie. Umwe mu banyamuziki bari guturendinga cyane mu Rwanda, by'umwihariko muri Afurika muri rusange, kubw'ibitaramo ari kugenda akora ndetse na kora bari kugenda akora indirimbo nziza cyane ari kugenda akora n'abahanzi bagiye batandukanye mu Rwanda ndetse no muri East Africa muri rusange. Bruce Melodie yakoranye indirimbo na Calligraphy Jones yitwa Sawa Sawa. Bruce Melodie ahita akora indirimbo Total Crazy na Harmonize. Bruce Melodie yasohoye yitwa Nyonga imaze iminsi ibiri ku rubuga rwa YouTube. Baka kanya indirimbo yitwa Nyonga imaze kurebwa n'abasaga 340,000 mu gihe kingana n'iminsi ibiri imaze ku rubuga rwa YouTube. Ni imwe mu ndirimbo zishimiwe cyane n'Abanyarwanda bitewe n'injyana isanzwe ikorwa n'Abagande. Urebye indirimbo zose Eddy Kenzo amaze iminsi asohora, ukumva n'indirimbo yakoranye na Bruce Melodie yitwa Nyora, wumva ko ari ibintu bimwe bigahita bigusobanurira ko ibitekerezo byinshi byagiye kuri iyi ndirimbo byatanzwe na Eddy Kenzo, umwe mu bahanzi bakomeye cyane hari mu gihugu cya Uganda. Turetse ibyo kuvuga ko Bruce Melodie yakoranye indirimbo na Eddy Kenzo ndetse akaba iyo ndirimbo yarakiriwe neza n'Abanyarwanda. Nyura ni indirimbo Bruce Melodie yamurikiye Abanyarwanda mu gitaramo yise Bruce Melodie Acoustic Night. Yari yatumiyemo abantu bagize uruhare mu bikorwa bye by'umuziki mu myaka 10 Bruce Melodie amaze akora umuziki. Bruce Melodie yatangiye umuziki mu mwaka w'2012, ubutumwa mu mwaka w'2022. Muri ibyo birori byo gushimira abantu bagize uruhare mu bikorwa bye by'umuziki, nibwo yamurikiye Abanyarwanda iyi ndirimbo yise Nyora yakoranye na Eddy Kenzo, umwe mu bahanzi bakomeye cyane hari mu gihugu cya Uganda. Amakuru ahari kuri uyu munsi, Bruce Melodie cyangwa se Kayihura Pius yakiriye itsinda ry'Abagande, itsinda ribarizwamo abahanzi batatu rya B2C, akaba ari imwe mu matsinda akomeye cyane hari mu gihugu cya Uganda. Wakibaza ngo iri tsinda rya B2C rije gukora iki hano mu gihugu cy'u Rwanda? Amakuru East TV dufite ni uko B2C hari igitaramo bagiye gukora bakiza kwitabiramo Mike Kayihura, Deejay, Pius ndetse na Bruce Melodie akaza kuba hari, ariko ntabwo ari buririmbe, araza kuba hari nk'umutumirwa n'ubundi nk'abandi bose cyangwa se ufatanya ibikorwa. Dore ko Bruce Melodie na B2C amakuru dufite ari uko agiye guhita akorana indirimbo n'iri tsinda ryahariya mu gihugu cya Uganda. Ubona ko ibintu ukomeje kuba spectacle mu muziki w'u Rwanda, showbiz ukomeje kuba amavuta. Ibi bintu bikaba bisobanura iki? B2C babonye indirimbo Bruce Melodie yakoranye na Eddy Kenzo, babona ni indirimbo nziza rwose kandi indirimbo yakiriwe neza n'Abanyarwanda, by'umwihariko hari mu gihugu cya Uganda, ikaba ari indirimbo iri gukundwa cyane ikinwa ku mateleviziyo agiye atandukanye, ndetse Nyora akaba ari yo ndirimbo iri gukinwa cyane ku rubuga rwa Boom Play ndetse na Spotify hano mu gihugu cy'u Rwanda. Mu bahanzi babarizwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, indirimbo yitwa Nyora niyo ndirimbo iri gukinwa cyane ku rubuga rwa Spotify ndetse na Boom Play. B2C ibyo babikubita amaso, babona ukuntu Eddy Kenzo atwikiye hano mu gihugu cy'u Rwanda, babona ibintu ari gukorana na Bruce Melodie urwego bimaze kugeraho, nabo bahise bamanuka i Rwanda baza guhura na Kayihura. Ubu aka kanya video imaze kujya hanze, Bruce Melodie yari kumwe na B2C, ari kumwe na Deejay Pius, barimo barategura uburyo bajya muri iyo show, ubundi ibintu bikaza gukomeza kugenda neza cyane. Ubona ko iyi ndirimbo yishimiwe n'Abanyarwanda ndetse bamwe muri ba promoters bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda babasha gushyigikira Kayihura Pius. Navuga nk'abantu bagiye bapostinga iyi ndirimbo nka Kenny Sol, Dumba, Deejay Pius ndetse n'abandi batandukanye bakunda umuziki nyarwanda ndetse bihebeye ibihangano nyarwanda, bifuza ko umuziki w'u Rwanda hari aho wava ndetse ari naho wagera. Indirimbo ya Bruce Melodie ndetse na Harmonize ni indirimbo bakakanya imaze kurebwa n'abasabwa 767,000. Indirimbo Bruce Melodie imaze gukorana na Eddy Kenzo imaze iminsi igera kuri 2 imaze kurebwa n'abasabwa 340,000. Nyamara wareba indirimbo The Ben yakoranye na Diamond Platinum mu gihe cy'umunsi umwe, indirimbo yari yamaze kuzuza miliyoni views. Ese muri Tanzania ni ukuvuga ko aribo bantu batunze smartphone nyinshi muri East Africa cyangwa se muri Afurika, ku buryo aribo bakunda umuziki wabo, bahanze wabo bagatera imbere ku rwego rungana kuriya?
kuko ubwa mbere ntago bavuga ko The Ben ari watumye irandirimbo igira miliyoni views mu munsi umwe kuko nubwa mbere byari bimubayeho bisobanuye ko ari Diamond Platinum byaturutseho ari we nyirabayazana watumye irandirimbo igira miliyoni views mu gihe kingana n'umunsi umwe. None mu gihugu cy'u Rwanda turi abaturage barenga miliyoni 12 buri muntu wese afashe smartphone akajya ku rubuga rwa YouTube agasacenga Bruce Melody kwateza imbere umuziki nyarwanda ukareba indirimbo ya Bruce Melody ugasanga ejo Bruce Melody yakoranye na Eddy Kenzo uyu kuvuga uzamwemera ngo ruko yakoranye na Diamond Platinum cyangwa se yakoranye na Davido cyangwa ngo yakoranye na Jason Derulo isa zagira kuri urwo rwego gute mu gihe nawe nta support yawe wamuhaye cyangwa se utamushyigikiye. Dukeneye gushyigikira umuziki nyarwanda abahanzi nyarwanda ntako badakora ngo bigaragaze ko hari icyo bashoboye ariko si nkatwe dukurikirana umuziki nyarwanda tuwurebera hafi dukora iki ngo tubashe gushyigikira uyu muziki. Ntabwo mu Rwanda twese buri muntu wese atunze smartphone ariko nibuze se tuzisabye ku maradiyo ubwo umuziki ucuruzwamo nta radiyo mu Rwanda ikina indirimbo kuri flash bakikina kuri YouTube ariko iyo ugiye umuntu agiye gusaba indirimbo wumva avuga ngo indirimbo ngo ya Davido cyangwa ya Jason Derulo uzasigikira umuziki nyarwanda gute. Uyu munsi nibwo umuhanzi w'umunyatanzania witwa Harmonize ya postinze aka video ari kubyina indirimbo yitwa Total Crazy yakoranye na Bruce Melody ndetse hejuru anashyiraho ko igitaramo cyitwa Afro East Carnival cyari cyatumemo Bruce Melody ari mu gihugu cya Tanzania ariko Bruce Melody ntaze kujyayo kubera urutonde rw'abahanzi b'abandaground bari bamushyizeho. Bruce Melody ntabwo yaje kujya muri iki gitaramo cyari kubera hari mu gihugu cya Tanzania. Harmonize rero ikigaragara nuko yashaka kwerekana ko mu kwezi kwa gatandatu araba ari i Kigali mu gitaramo cya Afro East Carnival kiba buri mwaka ariko none uyu mwaka kikaba kizazenguruka mu bihugu byose bya East Africa. Harmonize cyangwa se Kunde Boy rero akaba yifashishije indirimbo yakoranye na Bruce Melody kugira ngo yibutse abanyarwanda ko ukwezi kwa gatandatu araza kuba ari hano i Kigali. Turetse ibyo bya Harmonize cyangwa se Kunde Boy urabura i Kigali mu kwezi kwa gatandatu akoranye indirimbo na Bruce Melody yitwa Total Crazy. Bruce Melody urugendo rwe rwo gukomeza akora ibitaramo hano ku mugabane wa Afurika ndetse no ku mugabane w'i Burayi birakomeje. Bruce Melody kubi yari yaratangaje ibihugu bitatu azakoreramo ibitaramo bya hariya ku mugabane w'i Burayi muri Europe yaje kongeraho ibihugu bibiri. Bruce Melody azataramira mu gihugu cya Suwede, azataramira mu gihugu cya Norvege, azataramira mu gihugu cy'Ubwongereza, mu Bubiligi ndetse no mu gihugu cy'Ubufaransa. Mana yanjye uyu musore tayo wacu Bruce umuhanzi ubarizwa muri lebo ya 155 AM yowe na Coach Gayere. Ibi bitaramo ni ibitaramo yise European Tour, Bruce Melody European Tour, akaba ari ibitaramo azatangira kwitabira guhera ku itariki 7 akaba azahera hariya mu gihugu cy'u Bubiligi tariki 16 mu tariki 7 zerekeza muri Norvege, tariki 16 yerekeze muri Sweden, ni mu gihe tariki 14 z'ukwa gatanu azerekeza igihugu cy'u Bubiligi, tariki 28 yerekeze mu Bwongereza, tariki 11 z'ukwa gatandatu Bruce Melody azaba yerekeje hari mu mujyi w'i Paris mu gihugu cy'u Bufaransa. Bruce Melody akaba ari ayo makuru ari kugenda amanuka rwose kuri uyu muhanzi w'umunyarwanda ukomeje gutrendinga cyane ndetse n'indirimbo yiwe nyora rwose ikaba ari imwe mu byo twagiye tugaruka akaba ari imwe mu ndirimbo ziri gutrendinga cyane ziri gukorerwa video challenge cyane ku rubuga rwa Instagram ndetse na TikTok. Les amis ndagushimiye wese mukurikira amakuru kuri YouTube channel East TV iby'agaciro kandi komeza dukurikirane. Niba uri umukunzi w'ibihangano nyarwanda cyangwa se ukunda umuziki nyarwanda genda kuri YouTube searching Kenesol urebe indirimbo yise Jolie yasohoye kuri uyu munsi akaba ari indirimbo yageze ku rubuga rwa YouTube ku isaha y'isasta n'iminota 30. Ni indirimbo ya Kenesol imwe mu ndirimbo nziza cyane kandi nanone wajya ku rubuga rwa YouTube rwa searching Bruce Melody ukareba indirimbo itayo wacu Bruce yakoranye na Eddy Kenzo. Ni indirimbo yitwa Nyora imwe mu ndirimbo ziri gutwika cyane hano muri East Africa by'umwihariko muri Uganda ndetse no mu Rwanda muri rusange. Iza ninjye wumva kugeza gaho aya makuru ndi Olivier Fernandez kandi subscribe ku YouTube channel East TV kugira tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi ntuzacikwe n'ibiganiro byose tuzagenda tukugezaho twe turi the best choice. Les amis, we love you so much.